akaba umugabo Putin akunda cyane w'umwizerwa kuri we abasesengurira hafi abareba bagatera imetero bakareba ibihe biri imbere basanga ariwe musimbura nanjye niwe mbara ku mpamvu ni muto mu myaka ufite 52 yego Putin icyo gihe azaba ari kunanirwa uheza bari kugira imyaka 60 cyangwa 62 tubyite gutyo aha ashobora kuza agakubita manda imwe manda ebyiri noneho wa mwana wa Putin akaba amaze kugira imyaka 30 n'ingahe batakubeshya umwana w'imyaka 30 ukomoka kwa perezida abaruta yive imyaka 20 mu buryo bw'ubwenge ubushobozi bwo mu mutwe ya micro experience kubera iki ukubana n'aba perezida arabizi se yabanye n'abareba hari abaryaga iwabo hari abanywaga iwabo aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 30 23 99 cyangwa 0782 70 40 20 ntabwo uzabyicuza ndagusuhuje ibihe byiza ndetse ndizera ko umeze neza nk'uko mbikwifuriza ndetse na Yves ndamya ko bikwifuriza wowe tubana kuri uyu muyoboro wacu nkuye mu rugi Yves official ni twa Jean de Dieu ntakiruta imana ndi kumwe na Yves kuri kamera Yves ndagusuhuje nawe ndakwikirije Jado meze fresh meze neza rwose na mvuye cyane bigororotse rwose kubwa impamvu nawe wabuzi meze neza Uragira ngo nkubeshye. Jyewe meze neza. Natwe tuje kuganira n'abantu bari seriye. Ego. Iyo mpamvu njye nawe tuyizanye abari ntabwo yaje no kuyimenya nawe. So, reka tubahe ikaze mu mwanya w'iki kiganiro. Reka ntabwo uri seriye bari. Reka tubahe ikaze mu mwanya w'iki kiganiro ikiganiro tugegura ku makuru ari kuvugwa hirya no hino ku isi ariko kandi afite ahuriye cyane n'Uburusiya ndetse na Ukraine n'ibindi bihugu bizamo hafi aho ngaho ariko byose biri centered kuri waretse tugakora mani waretse tugakora rwose rero abantu bazi Putin ku myaka y'71 y'amavuko perezida w'igihugu cy'Uburusiya baza amakuru yuko afite abakobwa babiri ndetse bakuru ngo barabazi yabyaranye n'uwo batandukanye muri 2013 ariko amakuru avuye mu bucukumbuzi n'uwo bita Yudumira yego ntabwo afite amazina ngo ariko arimo yitwa Yudumira yego afite amazina ngo yaragowe cyane Putin ashobora kuba ari umuyobozi mwiza ariko iyo ukurikiye amateka kandi utari propaganda zo mu burengerazuba bw'isi bakubwira ko uriya mugore yari yaragowe Yudumira Okereki babanaga mu nzu babaga mu biyumba bitandukanye ndavuga apana nyina w'aba bahungu babiri bandi nubwo batandukanye 2013 Yudumira bari barabanye kera rero ni Putin ngo utaramuhabwa umwanya Putin ni umwe mu bantu bakunda akazi cyane hari n'abanditsi bamuheraho bavuga ko ngo abagabo bakunda akazi cyane cyangwa se babahanga bibagora kubaka ko rimwe na rimwe ngo bisanga bafashisha abagore nk'abantu bo kubafasha nyine kuva mu yindi mijagararo ariko igihe cy'ibihe byiza bajye baba concentre mu bintu byabo rero uriya mugore yari yaragowe cyane kuko Putin yari umuntu utamuha umwanya ngo namba ushobora kubaho kandi sometimes baba mu nzu imwe
yari bimeze nka separation diko hari nabarengaho ngo bavuga ko yamukubitaga nibyo umugore wasaga noneho utaragiraga na access ku bana be uri bari abakobwa batari bari abakobwa bombi baracyari inshuti na se cyane kandi bishingira mu bwana ntabwo nyina yahuraga nabo kenshi aba bakobwa bitwa Maria umwe yitwa Maria Voronsova undakitwa Katerina Tikhonova abantu barabazi amakuru yitwa n'umukobwa wanjye e Katerina Katerina amakuru avuye mu cukumbuzi budasanzwe agaragaza ko Putin afite abandi bana babiri babahungu turagarukaho mu kanya babaho ubuzima budasanzwe turaza kubigarukaho mu buryo bwimbitse abantu batangire banibaze ese abo bahungu harimo umusimbura wa Putin kibazo gikomeye cyo kwibaza icyo ngicyo turagisubiza muri iki kiganiro mbere yo kujya aho ngaho urabizi ko uyu Putin tuvuga aherutse muri Mongolia akubutseyo ahantu yagiye akakirwa rwose nk'umwami ICC gakamikimasa Mongolia ikamwakira nk'umuntu babona bafite akamaro aherutse kubabwira ngo muzaze no munama ya BRICS iteganyijwe ku itariki niba nibuka neza 2022 kugeza kuri 2024 vuba hangaha mu gihugu cy'Uburusiya niba nibuka neza mu gihugu Kazane Kazane yego ni Kazane uzi ugituma ntabye mbyibagirwa ko izabera Kazane ari umugabo watozaga ikipe yitwa Chelsea witwa Jose Mourinho Mourinho rero yigeze kugira gutya toza ikipe yitwa Inter de Milan ngajya gukinika za nyine biri muri nakoraga ikiganiro kitwa The Speech najyaga ngaruka kumbwirwa ruhame z'abantu zanditse amateka cyangwa zifite ubutumwa butangaje abari kugaruka kuri Mario Balotelli yego avuga ati twagiye gukinika zani tujye gukinika zani eto yari yaravunitse ntafite Diego Milito nta muntu numwe mfite ndangije mpamagara Mario Balotelli ndamugaro Balotelli niwe mwataka nsigaranye umusifuza sifura nabi Mario Balotelli tuza umukinnyi gukinira nabi Mario Balotelli tuza umuntu akwiyenzaho tuza ntekereza ko gukina na Rubin Kazani nimwe mu makipe akomeye abayo Balotelli ati rwose yesa Balotelli urumva yesa bad boy igice cya mbere cyararangiye ntiyarindiriye iminota 15 kandi ubwo bimubwiraga muri half time igice cya mbere kirangiye oya ubwo banza ngana amasegonda kanya gato red card Balotelli arambitse umuntu rero yavuze ati nisi rero nibwo namenye iyo Kazani bemeje ko iyo nama izabera i Kazani mu nama yabereye muri Afurika y'Epfo mu kwezi kwa munani k'umwaka ushize kugira ngo abatariki 23 z'ukwezi kwa munani ushize umwaka ushize Uburusiya nibwo bumaze umwaka buyoboye inama ya buyoboye umuryango wa BRICS babikora in a rotating way iyo rotation izakomeza ku kindi gihugu umunyamuryango muri inama ya BRICS ubwo nunashaka cyangwa abantu nibabishaka tuzaganira ibikomeye byo kwitega muri iyi inama ya BRICS ahanga tugomba kuba iwabo w'amakuru yizewe afite source ariko dokumenting aho nange kuvuga ngasesengu ntabwo turabasesengu we comment turaganira commenting zo mu buryo buri mu mwuga rwose ubwo nari ngarutse kuri ibyo ngibyo bya Mongolia inyuma yuko agezeyo ntafatwe nkuko ICC yabisabye nkuko Ukraine yabisabye cyane Ukraine ubu ngubu navuga ko irimiraririra umuryango mpuzamahanga imiraririra ICC irarira buri wese ushobora kugira icyo akora ngo Mongolia none ibari ibiryozwa kuko baravuga ngo kuba batarabashije gufata Putin bakwiye gufacinga cyangwa se kugerwaho n'ingaruka consequences kubera ko basuzugwe ICC nk'umunyamuryango w'urwo rukiko mpuzamahanga mpanabyaha bati none mwabumaze iki niba umuntu aza mu gihugu kinyamuryango yari umunyabyaha twe tumufata nka gutyo mushaka ukundi Mongolia y'ibiryozwa Zelensky no kuba crying baby mu kwezi kwabanje subwo ni mu kwa karindwi ni mu kwa gato ariko ni mu kwezi kwa karindwi narendera modi yari hariye Modi yihoberera Putin. Zelensky abigira ikibazo. Urumva? Hari nge nibaza ibintu bye nk'umukuru w'igihugu nkumva ndavuga no way. Aba president nibyo nabantu bubashwe n'abantu bibitangaza. Ariko ni reaction yagira nkibaza ngo is he real cyangwa mugani ari madakina.
wabonye uburyo yatutse minisitiri w'intebe w'Ubuhinde ngo ntiyakabayeho bera umunyabyaha ngo mu gihe barashweho ngo guhobera nabifite icyo bisobanuye. Mbese umuntu uje kumureba ibyo byabaye ni mu bihe by'intambara usanzwe uko barashe, kuko habaye igitero batinyuka umuntu ntumuhobera iwe. Come on. Iyo ikaba ikintu nyine kiba no muri titire y'inkuru z'ibitangazamakuru bikomeye, Kiev Post, Pravda, byinshi. Ukraine Inform, hafi ya byose. No way. Kuri iyi nshuro nabwo ari kuba crying baby. Kubera iki? Ararira ibireba ICC and Ukraine is not member. Ndebere neza. Mu banyamuryango ba ICC Ukraine ntirimo. Ntabwirimo rwose. Ejo bundi nibwo bari gutera steps zibaganisha muri ICC, nabyo atari ugukunda ubutabera. Ntabwo twoze tuvuga abaminisitiri barindwi bamaze kuva muri guverinoma. Muri bo ubutabera ntarimo. Ntabwo ari kuzira imanza se zimwe muri zo atagiye aca uko cyangwa zitagiye zicibwa uko Zelensky abishaka. Bikaba habwa misiyo yo kwikiza abatumva Zelensky. Biranze. Ntabwo ari impamvu yo gukunda ubutabera. No. Ikirimo hariya ni uko bazi ko ari itike ibinjiza muri Union Européenne. Actually, kwinjira muri ICC, it is one step closer to the door of European Union. Polonye zizaba yabakundiye. Hano ubwo ari Polonye gusa, Hongiriya. Hongiriya njye nyita umurenge w'Uburusiya. Karene barayishora kabisa. Urumva? Biriya rero ni ugukabya nyine. Izo claims ibihugu bya ICC ni bingahe? Ni byinshi ibihugu ibyo nakita signatories. Sibyo? Membre ba ICC ni benshi. Yego. How many of them bari gusakuza cyangwa se bari kuvuza induru? Ntabo. Nibyo Ukraine iyo niyo ya mbere ibangamiwe n'ibitero by'Uburusiya. Ariko abandi baracecetse baryumyeho. Amerika yari yasabye ko atabwa muri yombi, they knew ko adatabwa muri yombi. Nkubwira uko urugendo rwa Putin rwagenze. Yaherekejwe mbere ye hagiye defense party y'abasirikare 5,000. Nabibonye. Abasirikare 5,000 special force. Y'abasirikare 5,000. Hoherejwe intwaro zitari munsi y'igihumbi. Bihugu ni inshuti. None Putin yari yababwiraga ati wenda ibyo kumuta muri yombi, wabona hari n'umukomanda Amerika yagumura kumwe bagumuye yevuge ni Prigozhin. Cyangwa Satani akamukoreramo. Arabana ajya akora amahano ati numvishe ijwi rimbwira gutya ngo nimbikore ndabikora. Satani akabavugiramo. Reka twohereze abantu baza kubakora ibyo Yesu yakoreye Satani amusanze iwe. Ukuntu umwe mu bantu ba mbere begerekanye ko umuntu yagusanga iwawe akakujidura. Bamutse kwa Satani siwe hajyayo aramunigagura, aramuboha, anamwaka imfunguzo. Urugero rwiza rw'uko umuntu akubutirwa iwe. Uyu munsi ashobora kuba yarazitahiye. Ni wanze ribandi bajya bavuga ngo kanaka ngo nzagufunga njugunye imfunguzo ariko babiye. Ariko icyo gitipe bafunze iyo kikaba kituzonga niba bintu bavuga ari uko nazonga abantu aziritse. Ari kuzagorana. Rero Putin na yari yamanuye abasirikare 5,000 special force. Yego. Ni intwaro. Sinakubwiye ngo noze ndebe ejo kuri Russo TV 1. Urumva amashusho y'indege ya Putin agaruka avayo. Bari bamaze igihe baterekana sinzi ukuntu byari byaragenze kubona Putin ahaguruka cyangwa agenda bigoye. Indege mu kirere bagiraga ngo Moscow igabwemo ibitero. Kumbiro type kibamba magagari. Yahise binkumbuza Yanga. Yanga uburyo yasobanuraga filime image nk'iriya. Yari isobanuraga ntibuke filime uri kureba. Ukumva wakumva gusa. Ehe, kumva byihorera. Simvuga ni yaba nka Yanga hari ari kunsobanurira biriya bintu. Rero abo bose bari bazi ibyo bintu. Amerika irabizi ko kwica Putin, ntabwo Putin ari Ibrahim Raisi. Ntabwo Putin ari wa muyobozi w'igisirikare muri Kenya. Ntabwo Putin ari wa muminisitiri wo muri Malawi. Putin is my friend. Putin. Ni umuyobozi w'igihugu gihanganye n'ibihugu bangana kandi bataryaryanya. Barangana ku buryo burambuye. Ibyo rero aho urabyirinda. Uko kumuta muri yombi arabizi babikinisha. Uko kumwicara abizi babikinisha. Bararinda umutekano iburyo n'ibumoso imbere n'inyuma.
nibyo byabaye Zelensky nukurizwa n'ubusarira ni nko kurira ubujado bunabwira umugore wawe nti kubera icyo utankubitiye shatu shado yanzonze ngisi namushoboritse fine ntamagara madamu ngana ariko mama jabo amunkubitiye mama jabo kuki utatikuye umuntu habwa ari byo habwa ari nabwo bishoboka umuvugizi wa ministeri y'ububanyi n'amahanga ya Ukraine witwa Herohi Itukihi sinzi nambi soko neza kwamamara tangiye kwamamara chef yanyu nyuma yuko kureba giye ubu ni uri kuvuga ya aravuga ati mwahaye inzira umwanzi umwicanyi ndetse mutuma cika ubutabera wowe uravuga ko Mongolia bishobora kurangira bityo gusa bakushobora kuba ari byoroshye narababwiye ngo nibahitamo kugira icyo bayitwaza zasohoka muri ICC utundi nuduhano two kuyizonga tuzagenda tuza ariko buriya Putin yavuye abahaye garanti yabahaye ishusho ngari yahisigana erega imperialiste ntabwo bagifite amahirwe yanomo je te jure na iyo mvuga ngo deyanomo mutagira ngo ni nko kujya korora inkoko uhita ubara projet y'umwaka ukatuvuga ngo ndaba mfitize ntabwo ubuhangange bwa Amerika bwubatswe imyaka ibihumbi ari ubwo gusenya mu myaka mirongo bwubatswe imyaka ibihumbi gituma mbibara gutyo abantu babanje kuza bakora genocide itavugwa bica abamaya bica abayinka bica abasteke igihugu bakigira igihugu kitagira abanyiracyo kitagira umuco ibyo rero ntibizagutungure aba bayahudi bakiyoboye buriya bari no mwabiriya bintu baraza abongereza baragikoloniza umufaransa wari uhanganye n'abongereza k'abafaransa n'abongereza bahoraga barwana guerre de cent jours guerre de cent ans intambara nyinshi baraza barababohora babafasha kwigenga bakomeza iyo proje bari bafite abantu bagenda babubaka kugeza babaye ibitabashwa right now kubasenya rero intambwe zaratangiye icya mbere hasenyutse reputation uburyo bazwi yego icya kabiri hasenyutse igitinyiro uyu munsi ninjango yatinyuka gupfa irwanda na Amerika niyo mpamvu mbwira ngo hari imyaka 20 imyaka 30 muri politike ni imyaka mike cyane ni imyaka mike ariko igira ikisobanuye ejo bundi muri Somalia nibwo twibuka abanyamerika bahondagurwa ejo bundi muri Kuwait na Vietnam niho tubibuka bakubitwa sibyo abaheruka ni Afghanistan muri Syria ntabwo biri kukunda za Iraq muri Iraq ntibyakunze muri Ukraine war is not in their favor ibyo none bitangiye kwerekana ngo Amerika abantu banayirya ibinyita ikinyarwanda mvuga ubwo kirumvikana ibyo gake rero hasigaye kwica ubudahangarwa ifite mu bijyanye n'idolari ibisigaye zasigara igihugu gikomeye ariko kitica ngo gikize nk'uko byahoze Putin perezida w'igihugu cya Russia ku myaka y'71 y'amavuko nigeze kubigarukaho ko abazi iby'umuryango we bidakunze no kumenyekana cyane bavuga ko cyangwa amakuru ahari ayasanzwe azwi ariko afite abakobwa babiri yabyaranye n'uwo batandukanye muri 2010 urudyumira yego muri 2013 ariko hari amakuru yuko hari abana babiri b'abahungu batangiye rwose gukura umwe afite imyaka 9 undi akagira imyaka 5 babahungu buzima buri luxurious ariko buhishe mu buryo buteye ubwoba ngo babitemberera mu mayote cyane yene wambwiye ngo basoma yote ubundi nasomaga ngo ni super ya kiti umwe mu bashuti banjye babacengera ndimi umwe mu bantu babaye ba mbere none abino basigaye bahemba abana babaye ba mbere mu gihugu hari yo igihugu cyari kitaraba tayari cyane ariko sindi kizamini cya leta yari wa mbere mu gihugu yego mu muhanga ariko uyu munsi nyine iminsi igira nabiragatsindwa
Okay, abayeho neza mu Rwanda babaye utahi wawe udatega moto nkankuye mu rugi ugize iki sava ariko nakifuje kumva umuntu wabaye wa mbere mu gihugu uyu musari nibindi nyine iyo mubonye nta nshima kariho kandi yitunze ariko mba numva yakabaye ari ku rundi rwego akazi ariko nyine n'iminsi bigenda yese amamagara rero niwe wa mbere wese nkosora ahubwo ubwanza narumvishe nabi numvaga mbiye kariyati nawe urazo uti niyote yabyongereza nzajya mbibabwira mu buryo bwanjye ntabwo ari indimi zacu umuntu wabivuze neza cyangwa nabi nawe umubwiye ngo navuge izina ryawe nkuye mu bihe biranga ariko rero twigira gukosoka data niwumva nabivuze nabi niwumva nabivuze nabi mujye mundabura nzanababwira impamvu niharaje kubivangamo suko ntazi ikinyarwanda cyangwa nta cyubara nabonye mu makomantere abantu benshi babivuga kandi abantu babikora atari kubera ko ari byo abantu baje bagambiriye gusa just kubivuga gutyo gusa ahubwo hari biba bishobora kuba biteguriye ibindi nta nubwo hakuri cano ariho gusa niharaje kubikora abanzi bazi kubundi nkundi ikinyarwanda kitavangiye niharaje kubikora kuri yo kandi bifite ikindi kizindi mpamvu kandi muzakishimira ubwo ko nako nakanyuzemo hanyuma rero ababana ngo babahe ubuzima butangaje buhenze bwibanga mu buryo budasanzwe abantu bakavuga bati wasanga harimo ugiye uzasimbura Putin ese kuki nubundi bari ubwo buzima tuvuga dutyo aba perezida kuki bakunda kubigenza gutyo noneho byagira kuri Putin numwihariko iyo nkuru y'ubuzima bwabo bantu yirambure yiramburira abantu ariko ngereka manzi mabwire kuri cyose cyo kubasimbura se birashoboka ariko simbibona nona umwana Putin ntabwo mubona sigaje imyaka irenga 10 ku butegetsi afite 71 simubona sigaje imyaka irenga 10 ku butegetsi sibyo okay reka tubare 12 mande 2 ariko zibaye nyinshi kwanza ntabwo iyi manda yayirangiza bibaye nyinshi akongeraho imwe biragoye ko yarenza ibyo biragoye cyane birimo intambara birimo stress umunaniro ubusaza n'urupfu ruri na tirere hari impamvu nyinshi zituma ntabona Putin yongera kuyobora indi myaka myinshi ntabwo mbibona twabibara muri iyo myaka 12 niyo maximum Putin ashobora kuba asigaje umwana we mukuru muraba azaba afite imyaka 20 uyu nguyu ufite 9 ubu tuvugana imyaka 9 ubu tuvugana azaba afite imyaka 20 21 biragoye rero ku Burusiya nk'igihugu cy'igihangange cyanyuze mu nzira z'amahwa n'ibibazo cyanyuzemo wagishyira mu biganza by'umwana w'imyaka 21 yewe uretse n'igihugu n'ingo zijya mu biganza by'umwana w'imyaka 21 zikarokoka n'imbarwa habakiri byinshi byo kwiga si ritariwe mutware icyo mvuze ngo birashoboka rero ni iki they can be heirs of the power ariko hagati hagacamo indagizo Putin akagira undi muntu asiga hagati ye n'abo bantu aba bantu bose baba muri Siroviki batekerezwamo uwasimbura Putin ariko reka mbabwire izina ritavugwa kenshi niry'umugabo witwa Alexei Diomini uyu mugabo ejo bundi bamuhaye kuyobora urugamba rwa Kaska yahoze ari umu-GP ukuriye abarinzi ba Putin agiye umubona kenshi ajyana na Putin guhiga no koga mu mazi akaba umugabo Putin akunda cyane w'umwizerwa kuri we abasesengurira hafi abareba bagatera imetero bakareba ibihe biri imbere basanga ariwe musimbura nanjye niwe mbara ku mpamvu ni muto mu myaka 52 yego Putin icyo gihe azaba ari kunanirwa uheza bari kugira imyaka 60 cyangwa 62 tubyite gutyo aha ashobora kuza gakubita manda imwe manda 2 noneho wa mwana wa Putin akaba amaze kugira imyaka 30 n'ingahe batakubeshya umwana w'imyaka 30 ukomoka kwa perezida abaruta yive imyaka 20 mu buryo bw'ubwenge ubushobozi bwo mu mutwe ya mikoro experience kubera iki
ukubana n'aba perezida arabizi hise yabanye n'abareba hari abaryaga iwabo hari abanywaga iwabo abibisambara bazi abanywa bagasinda bakavuga ibisanzwe by'abantu dusanzwe arabazi abari very serious arabazi hari igihe yumvaga se na nyina baganira ku bandi ba perezida hari abo se yasuye ntiwabonye ifoto ya Rutejo ubundi muri Genzi bari kwerekana abandi ba perezida ba Kenya bose mu ifoto imwe kuva kuri Muzee Kenyatta umuhungu we Uhuru Kenyatta Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki bavuga bati abandi ba perezida ngabo mu ifoto imwe uri uri ikimanuka sibyo uyu Kenyatta iyo foto aragaragara mu bandi ba perezida bayoboye Kenya hagaragaye amafoto yari kumwe n'aba Kenneth Kaunda kandi uwa kera no muri generasiyo za base sibyo agaragara mu mafoto na ba Museveni ari muto uwo muntu kuvuga ngo yabanye n'aba perezida kera aba yategurwa sibyo rero ntabwo kuri iyo myaka byaba ari igitangaza bwo bagarutse ariko simbona mu buryo buri direct aba bana basimbura se probability nini ni Alexei Diomini cyangwa undi kuko muri politiki abantu baranabeshya ariko kugeza uyu munsi amahirwe menshi ni we yafite mu buryo buri direct nta numwe mbona yaba uwo witwa Junior hari uwitwa Ivan Putin hakaba n'uwitwa Vladimir Putin Junior umwe afite 9 imyaka 9 n'akagira imyaka 5 yababyaranye ngo n'umunyamideri n'umunyamideri witwa Kabeva Kabayeva bigeze kugirana umubano uhera 2008 nubwo ngo ushobora kuba ruwa mbere yaho none nakubwiye ko Putin yacaga inyuma umugore mu buryo bwababazaga umugore akaba niyo mpamvu ari batagiraga ibyo bapanga kenshi Putin yatandukanye n'umugore muri 2013 yego uyu ntabwo ari umunyamideli n'umugore ukora ibintu bya gymnastique n'umusportif ahubwo kaze cyane yego sibyo batangiye gukundana muri 2008 no kuvuga ngo mbere y'imyaka 5 ko Putin atandukana n'umugore w'isezerano yari afite undi muntu bavanga amashuka nabonye n'agafoto hari n'abavuga ko muri 2011 bareba nakana ko mujisho rwose iyo foto nayibonye kuri gitangazamakuru kimwe cyitwa inews.co.uk bivuze hari event yari yabereye muri Kremlin hariya mu Burusiya uyu musportif agira atsindira umudari wa gymnastique twibutse abantu ko Putin gymnastique arayiza ariko akabira intyoza muri judo cyane teye ubwoba buriya buriya ngo muhuye mu gipfunsi witeka imana niwe wagutabara abagukaraga imitego igusimbutse ukagaruka hasi ku isi ubwo rero uyu Alina Kabayeva kuva bagirana uwo mubano ntabwo Putin abajyaga bivuga ko baba bafitanye abana abandi ngo bageze bagirana uburyo bwo kubana nk'umugabo n'umugore ibyo byose Putin yarabihakanye ubuzima bwe bwose kugeza ubu ni nayo mpamvu yakomeje kwinsista avuga ko afite abakobwa babiri baratwagarutseho yabyaranye n'uwo niryo zina ngeze mfata mu mutwe rwose ni nagumire dumira numva yoni ari indi ntabwo nigibuka neza ari Sandrine nimba ari Kendri afite izina rigoye kuri fata mu mutwe rwose Ocheretinaya numva ngo ibi bya Rudumira ngira ngo nokujugumira ariko numwe mugore babanye mu buryo bwemewe n'amategeko kugeza 2013 ubwo rero ntabwo higeze havugwa ngo hari abandi byaravuzwe ariko kabihakana ngo nta bandi bana ngewe nigeze mbyara nta nubwo nigeze nongera kugira umugore mbana nawe mu buryo bwemewe n'amategeko uyu Kabayeva muvuga Alina uyu afite 41 numwe anamuruta cyane numva Putin afite 71 numwe undi afite 41 amurusha imyaka 30 buriya kukubana niyo urejya mu mafoto n'umuntu umujene igitsina gore kivamo intwari ntabwo uri n'umukobwa w'ibiro nka 50 usatenga ati kigabo cy'ijana cyane kandi bikarangira gisabye imbabazi kiri gutakamba giti mumpa amazi bagira imana yabaremye neza ubwo rero abakora muri kari hariya abo bahungu ba Putin baba bavuganye n'igitangazamakuru cyitwa Dossier Center cyanatangaje inkuru bwa mbere kivuga ko cyasesenguye cyacukumbuye bavuga yuko aba bana
bafite n'amafoto yabo nk'abantu bahorana nabo mu buryo bwa munsi ariko ntabwo bashobora kuyatangaza bitewe n'imyaka yabo ndetse n'izindi mpamvu zinyuranye zatuma Putin ashobora birumvikana ntabwo yabura kubabaza ngo mwagiye gutangaza amafoto y'abana bange gute ibintu nk'ibyo ngibyo yakomera nabi oya nabwo yakwica yakwica yakohereza ikuzimu kwa nyamuzi ahubwo n'ubu ngubu se bwo biraza kuborohera wagize ngo biraza kuborohera byonyine kuba bimenyekanye abanyamakuru bakora inkuru z'icukumbu y'abanyamwuga kuturusha cyangwa bafite n'uburyo kuturusha iyo kuvugana n'imiti apana n'imiti uziyo nkuru hari giye bajya kuyitangaza igeze nko kuri source ya 50 sibyo nk'iyo nkuru umuntu watangiye kuyikurikirana akaba yatangiye kuyikurikirana nk'uyu Vladimir Putin Ivan Putin afite nk'umwaka cyangwa ukwezi muri iyo myaka 3 sibyo iyo nkuru ikaba imaze kuzenguruka kure ku rwego mu gutracinga inkuru yavuye primary source batazayimenya sibyo bakazamenya nyine wasohoye inkuru ariko primary source ikabura ubwo bivuze ko inkuru ishobora kumara n'imyaka 4-5 uyisunyibutsa ya projet yacu bazidusabaga nyuma y'amezi abiri yari kuzagwishumuza ubwo mbise uzi ko njye nibagirwa ko dusanzwe dufite ibindi bintu twakoranyemo ubwo rero ni inkuru bigaragara ko yicariwe mu kirundi igikintu hari ikibazo gikazi baragihagurukira baracyicarira mu Rwanda bakagihagurukira mu Rwanda tukagihagurukira abanyarwanda ni uvuga ngo ni inkuru yacukumbuye mu buryo budasanzwe igaragaza uburyo ubuzima abana bamara ubuzima buhenze ariko bunabashyira mu bintu by'ibanga mu buryo budasanzwe ngera nagira ngo mbwire kubera icy'ubundi ari ngombwa cyangwa se babikora abana b'abaperezida b'ibihugu ugasanga babaho ubuzima cyane cyane iyo bakiri bato noneho rero butamenyekana budashobora kumenya hari impamvu zitandukanye ahubwo kimwe mu bintu utabwiye abantu kuri abo bana ba Putin gikomeye abo bana ntabwo biga bafite abarimu babigisha bihari cyo ningiye kuvuga privately ashuri bajyamo yego bafite nannies abantu babitaho bafite abarimu mpuzamahanga ariko babigishiriza aho baba mu rugo nta systeme runaka y'imyigire cyangwa curriculum icyo se ashaka ko baremwamo ni ukizi kujya kubandurisha ibiryo bya hanze hari ngo programu ngo ya mpuzamahanga yitwa runaka ariko ngo participative approach ngo ngo hayinutse curriculum none agiye yigishwa n'abarimu barimo abamubwira ngo je tia ira nuzave uzave reka 21 22 habari nta karikiramu bakurikiza kandi nubwo biga nakubazaga impamvu ki abana baba president b'ibihugu cyane cyane iyo bakiri bato harimo impamvu z'umutekano impamvu y'umutekano yo gutinya ibyitwa attack kubera ko perezida buriya niyo mpamvu uzasanga no mu itegeko nshinga abana baba perezida ntabwo barindwa bitari mu mategeko buriya nabo bagarantiswa umutekano wihariye kubera ko ushobora gushaka perezida ukamuburuka ica umwana we buryo perezida ubumubonye rero abana kubidentifiya biroroshye kurenza abantu bakuru abana nyine bajyana ahandi aho bishoboka abakuru b'ibihugu bahisha abana babo kugira ngo hatazaba babahigira kare ababo bakabica babaho ibyo ntibimenyekane hari impamvu y'umutekano sibyo hari ikindi kintu cya kabiri yego harimo ikintu cyitwa ntaza kwita umutekano nakita kubarinda igitutu nabo ni ibi bintu abantu bagenda bakamamara bakamenyekana ejo utangira kubaho wibaza utari ko ndabigenza ni tagenda mu muhanda nta modoka urajye buriya ibi by'amashusho biragatsindwa uzi utazwi cyangwa abantu bataratangira kukumenya ntabwo nta gitutu ujyubaho wiyambarira silipa n'akabutura kagufi ukajya ku muhanda kwigurira inyanya z'ijana yego no one cares because no one knows you ukitahira ariko iyo utangiye kujya abantu bakumenya cyane abantu batangiye kugushyira ku gitutu aho wicara gukinywera n'ubushera bikanga
icyo gitutu rero baba kibarinda. He umwana wa perezida kuki bigenze gutya? Yehe wo deka deka. Yanyweye tumubonye mu muhanda. Urabona bira bya ba Obama zide ubwo kubarinda icyo gitutu. Ikindi harimo nyine kubaho ubuzima butandukanye n'abasigaye. Bamenye ko badasanzwe. Nuko kubategura kuba mabandi. Najya kwigega hahandi bazamuha special curriculum. Hoye aziga bimwe n'iby'abandi. Ibindi byigira mu bamutangira kare. Hari impamvu nyinshi ariko ikomeye niyo y'umutekano. Harimo iyo ya privacy sibyo. Harimo kubahungisha pressure n'izindi mpamvu zitandukanye. Ntabwo ari Putin ubaye wa mbere uhisha abana be oya. Ntabwo ari Putin ubaye wa mbere rwose. Hari n'abandi bagiye babahisha. Ariko inkuru n'iryohera muri izo zose. Ni ya Kim Jong Un mushuti wawe. Kim buriya batangiye kumuhiga kera kuko ari sekuru Kim Il Sung. Yangaga abazungu akanabarwanya kandi akabagwa nabi. Ise Kim Jong Il nawe yarabangaga akabazunga akanabasabata. Noneho amaze kubyara gisunzu muri Korea. Abantu bamudodera rwose ni abantu bari generous cyane ba. Ntabwo ajya bibigenda wayikuriramo wagira iwabo n'abakene. Ntabwo ajya bibigitambara. Yamwohereje kwiga mu Busuwisi. Igihugu gikorana n'abamuhiga n'abamwanga. Kamwoherezayo nk'atari umwana wa perezida. Yamwohereje nk'umwana usanzwe. Bamwohereza bodyguard z'abana bangana nawe. Kibiraho nk'umwana w'umukire uri aho. Ariga buriya n'ibirimi byaba arabizi ibyo byongereza n'ibiki ntiwabimurata ariko ntabyo avuga. Ntabyo avuga. Byo kubasuzugura. Yego. Igihe amaze gukora atangiye kumukeka aritahira ajya muri Korea ya Ruguru. Izindi mpamvu zishobora gutuma abaperezida bahisha abana babo bamwe mu baperezida ni abashurashuzi. Nyine riga perezida ava muri rubanda ariko ntagaruka muri rubanda. Hari igihe mbere yo kuva muri rubanda aba yaritwaye nka rubanda nyine. Ntabwo mu rugo bagateka ariko akarya no muri resitora. Rero rimwe na rimwe ugasanga ibiryo byatumye ahaga cyangwa ibyasize ibimenyetso by'uko yariye ntibyo muri resitora. Ugasanga mwigeze gusangira byeri umuntu akabona abaye perezida. Kandi wenda muri izo byeri inyuma harakurikiye ibindi. Ujya ubona mugani hari umukobwa bahuye mbere gato y'uko aba perezida. Abaye na perezida ajya kumusezera. Ntibijya bose abakobwa agiye gushaka umugabo akaguhamagara akavuga ati umva rero nkubwire mujene tiyote tiripoti tiyote mutoto. Twabanye neza kandi uri umucuranzi mwiza wa gitari. Washoboraga kuririmba uturirimbo rwose umuntu akumva urakora mu mirya neza. Nshobora kugaruka ukancurangira. Tekahe beka nyamanza keza kombo na wishimye niki cyabiguteye ngo natwe tugufashe. Akakaririmbo mu mirya neza. Umukobwa akava hasezeye afite ubukwe. Yego. Yagira mu bukwe mu gihe umugabo agihuza ari ngiye umugabo agihuze ko stress za credit ya banki n'ibindi akahita abona hano byabyimbye. Takavuga atari ku mwana ni gwawe. Umwana ejo yavuka mukabona munsi y'ibirenge arasa na Teo. Inyuma y'amatwi ni Teo musa. Mu bitugu ni Teo. Kandi umwana ni uwawe. Se ko byagenze gutya ati ntawamenye. Ariko oya ahubwo munsi y'amatwi no munsi y'ibirenge ntihaba asa na se. Ariko mu maso umwana ni Teo. Imico ni Teo. Uko bigenda n'abaperezida rero bibabaho. Noneho akaba ibindi amamisiyo ako ntabwo ari bose barabyirinda bafite najya nama babibarinda ariko hari abarenga ibyo bakabananira. Oho uzi buriya abantu bakora mu mahoteli akomeye baba bafite amabanga ariko nanone hoteli abaperezida ajyamo ntabwo ari izo zose. Bagira rero hari n'aba barabye nka Putin barakubwira ko we n'uyu mugore utari Lyudmila batangiye umubano wabo urabona ayo mafoto ya 2021 ariko mu buryo busa nk'ubugaragarira isi yose byamenyekanye muri 2008 nibyo hari aho byarakaze nyine ka uyu mugabo witwa Robert Gabriel Mugabe wa Zimbabwe uyu mugore witwa Grace Mugabe urumva undi bamwita Chopper first not Chopper Chopper first Chopper urumva bamenyanye uriya mugore akoresha typing pool Chopa ni chopa ya kajugujugu? Hoye chopa noti chopa. Ni chopa umu. Chopa. Umu uri uha. Chopa. Byo guhaha. Byo guhaha. Yego. Uriya bamwita chopa. Yego. Yari umuntu ukunda guhaha. Ushobora kujya nko mu Bwongereza iduka ry'inkweto akavayo.
bosi bamubwira ati bosi tujye kurangura ati murangura ikejo ntimwarangwe bati oya tugize hano umukiriya ibintu nakoze bishoboka kuba mu bagore b'abakuru b'ibihugu we na Marie Antoinette umugore wa Louis XVI haribo bantu bari bazi uburyohe bw'inkweto n'amasakoshi baragakuraga kuko bakavuga ati meze uri yamenyanye na Mugabe afite umugabo wari umusirikare Mugabe atangira nawe kujya muvanga n'amashuka sibyo kandi Mugabe yaragifite umugore Mugore amaze gupfa wakundwaga n'abanyazimbabwe cyane umubano wa Mugabe n'uyuzamo ibintu batangira kubyarana Mugabe akubita umugabo muri misi itarangira umugabo yaje kugaruka banabana ariko yiyahuza inzoga yandirimbo bajya baririmba ya Whiskey Lullaby ya Brad Paisley n'imbuyizi urebye ibivuga inkuru ye okay ntabwo ariyo baririmbaga ariko ibyo baririmba mu iri yandirimbo birasa yego araze yahuza inzoga biberagaho muri ubwo buzima utekereza ko abari bazi hoteli Mugabe bikorera amari bangahe siko Mugabe yahise banabana bangahe muri bo ntabwo wabimenye niba kenyi nabo muri hoteli niba Mugabe azazamo kuwa gatanu ushobora gusanga nk'umukobwa yarahageraga kuwa mbere na defense party itamenya ari ibiki ugasanga niba icyumba kimeze gutya inzira ijyayo umuyobozi wabaraza guhagarara hakurya bagahura umwana bakamuha ku idolari ahinduka first lady gutyo n'uyu rero urumva niwe first lady mu buryo buri direct nuko nguko ibintu babimeze ibindi bitangaje kuri aba bana nuko hari akazi ko kwigisha icyongereza abo bana buko ari babiri katangajwe cyangwa se kabaye advertised kuri agency ikora ibyo ngibyo ariko umuntu yavuga ko ari exclusive cyangwa se ibidasanzwe itagibwaho na buri wese bavuga ko umuntu uzabona ako kazi azajya ahembwa amapound 6,687 ubwo ni amapound hafi 6,655 ayo ngo ni nk'amafaranga y'u Rwanda nka miliyoni 8 zirenga hafi 9 amapound 2,000 amapound 6,000 hafi 7 zirarenga 6,655 ni zirarenga n'ubu navuga ni hafi 9 ubwo ni akazi ni ku kwezi na akazi kandi kanasaba ibintu bidasanzwe iriko ya mensi ntabwo zisanzwe icya mbere ugomba kwemera gufatwa ibizamini by'ubuzima byose tuzavokora umwana ukamwanduza ibicurane byo bifuza nta nubwo ngo uwahabwa ku kazi yemerewe kuva mu gace abana babamo ubuzima bwe bwose uzahembwa wohereze ntacyo wohereze iwanyu abo wasize simbizi cyangwa nari kuko no kurya birumvikana no kwitaho ngaho bakwitaho ariko ntugomba kuzongera kuhava bimeze nka za kontra za Ronaldo yego kontra ya Ronaldo harimo close ivuga ngo amabanga ye uzi ntiwemereye kuyavuga nimba ari imbere y'imyaka 100 apfuye ni contract idasanzwe rero bakaba ngo badakunze no kumarana igihe kinini cyane buriya na se nubwo ajyajya yohoza ubivugaho ukuntu atari umwe mu bapapa beza mu bijyanye no kwegera umuryango buriya ngo ntabwo akunze no kubegera cyane ariko kandi akaba anabitaho cyane kurusha ngo bari abakobwa buriya abakuru nubwo badakunze kubonana cyane ariko mu buryo bwo kubitaho kubakurikirana bato bari abakobwa barakuzirika bari abakobwa uzi ko umwe ntarageza nka 35 cyangwa 40 umwe muri baranduta yego nibyo ngibyo detaye z'ingenzi kuri aba bana nibyo ngizo ibindi tuzabibabwira ibindi tuzabibabwira icyo basabwa ntibakava ntibakava kandi ubwo umuntu ugeze atukiri kumwe jya muri comment utubwire uti ndahari yego ndahari hanyuma mu gusoza nakubwira ko igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyatangiye gutaka ngo Burusiya buri kwinjirira systems z'amatora amatora za mu kwa 10 n'igiye butazabikora 2013 bwarabikoze 2020 bwarabikoze n'ubu ngubu buzabikora ahubwo no kureba ngo buzabasha kuba influencer uko bwabishoboye mu myaka 8 ishize nicyo ngicyo cyonyine cyo kwibaza ariko nibyira ko bigoye icya kabiri hari igihe mbifata nk'agatego ko kwerekana cyangwa se ko gushaka uburyo biba Trump kirabirikane ngo Trump abarusiya bari kurwana no kumushyiraho
cyangwa nanatorwa bavuga ati nta barusiya babikoze no byo kumudiscrediting nyine bakabikabye. Iyi ntabwo mbibona America barusiya se kubyinjiramo. Ni bisanzwe. Nyine barabigerageze riga mu gihugu cy'umwanzi wawe niyo bagiye kuryo ushaka kumenya bari iki. Warishaga akaboko k'iburyo kucyarishije imoso. Detaye z'umwanzi mwanureke no kubihugu na umwanzi wawe mu buzima bisanzwe nubwo atari byiza kugira abanzi nibo udukurikiye ufite umwanzi mu gitondo umwandikire kumubabariye kandi ko umusaba urukundo bizagufasha kubona ijuru no kubaho neza utekanye ariko ibihugu no mu buzima busanzwe nyine ufite umwanzi amakuru ye ubu yashaka nibihugu birayashaka kandi kimwe mu bintu bakene nyine haje mu matora haje umuntu utababangamira cyangwa utuma intambara irangira neza biri mu nyungu zabo ha mbona babidramatize ariko ntibyabura urusiya koko burabikora tugiye se muri ibyo byo kugena ngo ninde uzat kuko akenshi nabantu bajya muri system z'amatora z'ibihugu bagira ngo wasunika runaka kabari uzaba president urabona aba bashaka nde bashaka Trump bashaka Trump Trump ntabwo akunda intambara cyane Trump ashobora gutargeting umuntu umwe wamuzonza akamwica yego kuko Trump ntakunda intambara cyakwe Trump ni umucuruzi uba ari inyungu kurenza guhangana no kurwana. Ikindi Trump adashaka kurangiza intambara ya Ukraine kandi nubwo yisamye yasanze imbere yari yavuze ku buryo bwiza bwo kurangiza iriya ntambara ari ukwaka Ukraine ubutaka iburana nyine ubutaka Rusiya bwatwaye ari ukubwira Rusiya ngo ugumana nkahureka amanyanga. Ikindi Trump ni umuntu uhora kangisha ko ashobora no gusenya OTAN. Sibyo rero umuntu ukubwira ngo OTAN twayisenya bigenze gutya ibyo bintu Rusiya so byamwanga Biden niba afite ibibazo yateje intambara. Naho ngaho ikibazo kiri ni naho hari igisubizo. Iyi ntambara uko ikomeza ariko ni nako ku mpande abafite aho bahuriye nayo nabubona bakomeza byo bagomba gukora allies cyangwa se abahuriye muri iyi alliance ya OTAN bakomeje kuzamura cyangwa se gukaza imyiteguro bijyana n'imyitozo y'igisirikare dore nk'ubu ngubu bafite exercice cyangwa se imyitozo yitwa Ample Strike yo muri uyu mwaka wa 2024 ni imyitozo igomba kuba kuva yaratangiye deja tariki ebyiri kugeza ku itariki 20 imyitozo igomba kumara iminsi hafi 20 iminsi 18 n'aba participants cyangwa se abagomba kuyitabira bageze kuri 500 harimo 200 bari mpuzamahanga international personnel ni umwitozo ubugamije kuzamura ibyo bita close air support ubumenyi muri byo kugira ngo babe babasha kurwana mu gihe bibaye ngombwa mu buryo bugezweho bw'intambara z'uyu munsi OTAN wenda si ubwa mbere ikoze iyo myitozo ariko ubu noneho bavuga ko yakajije umurengo UK Defense Journal bagaragaza uburyo cy'iyo myitozo yashyizwe ku rundi rwego igomba kubera muri Czech Republic iri no kubera muri Czech Republic nako ibyo ni imyitozo isanzwe biragaragara ko OTAN n'Uburusiya buri wese aryamiye amajanja ikiba kinakomeye ngiye kurenza iyo myitozo ubwo n'ubutasi buriya hakomeje kugaragara indege za OTAN zitata hafi y'Uburusiya nicyo buriya ngiye kuri ngene cyo gikomeye kurenza imyitozo nk'imyitozo y'ibiba mu buryo buzwi abantu babanazi nabo banayikurikirana nta kirenze ibyo ngibyo rwose even ndagushimiye cyane urakoze ntabwo ari ngiye gushimwa nashima wowe nashima abo twabanye nashima Tripoli nangire kamabwiye nti bihe byiza